Nguhaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, nguhaye ikaze kandi nishimira ko ubaye umwe mu bantu bagize uyu muryango wacu. Rero ugende ukande iyo buto aho hasi yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona video nzajya mbagezaho. Niba nawe kandi usanzwe ureba aya mavideo yacu, ndagushimiye cyane kuba ufata umwanya wawe ugakurikirana inama mbagezaho. Kenshi mwasabye amavideo y'inama zabafasha kuba mwabana n'abakunzi banyu bari kure. Uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze ibintu icumi bishobora kuba byakuvuna cyane mu gihe uri guteganya gukundana n'umuntu uri hanze. Ibintu icumi mu by'ukuri ni ibintu nakoreye analyse, ni ibintu nabayemo kuko nigeze gukundana ndetse nkundana igihe kitari gitoya cyane, igihe kingana n'imyaka 9 yose nkundana n'umuntu utari hafi yanjye. Ikintu cya mbere kiza ku isonga cya mbere ni uko utakaza amafaranga menshi cyane adashobora kubarwa. Twafata urugero hano rufatika. Niba uteganyije urugendo rwo kuvuga uti ngiye kujya gusura umukunzi wanjye, urateganya gushaka tike y'indege. Iyo tike y'indege ntirabura nk'igihumbi na magana atanu cyangwa se igihumbi na magana arindwi cy'amadolari cyangwa se amayero nk'uko abandi babibara mu mayero. So ni ukuvuga yuko mu kuba ukundana n'umuntu wo hanze ni ukumenya yuko ugomba guspendinga amafaranga menshi cyane muri uwo mubano wanyu. Swate wohereza impano, wohereza ibintu bitandukanye, aho ngaho uzaba uri gukora mu mutungo wawe wohereza amafaranga. So icyo ni ikintu cya mbere ugomba kumenya iyo uri gukundana n'umuntu uri mu mahanga. Ikintu cya kabiri hano kikuvuna cyane ni igihe wowe uba uri mu rukundo ubona amakuple menshi cyane iruhande rwawe, baba bari close, baba bari kumwe iteka, ariko uwawe we ntago muba muri kumwe. So aha ni ikintu kizakuvuna cyane kuko iyo ukundana n'umuntu uri kure cyane mu by'ukuri kubonana biragoranye cyane. Ikintu cya gatatu ahangaha ni kihe? Iyo ukundana n'umuntu uri mu mahanga ugomba, iki ni ikintu nsubiramo kenshi mvugaho kenshi, ugomba kugira ikintu cyo kwizera mugenzi wawe ijana ku ijana. Kuko mu gihe utamufitiye icyizere, ufite bya bintu bya jaluzi, ufite bya bintu byo kumva yuko ibyo ubona ayandi makuple akora cyangwa se ibyo ubona iruhande rwawe ugatangira kubiprojecta ku bandi bantu mushobora kuba muri gukundana, icyo gihe niba wifuza gukundana n'umuntu uri mu mahanga ugomba kugira ikintu cy'icyizere muri wowe, ukavuga uti yego turakundanye, ntago ari kure yanjye, ntago ari hafi yanjye, niba mwizeye kubera iki we adashobora kuba anyizeye, niba ntari gukora ibi bintu kubera iki ngiye nashobora gutekereza yuko nawe atari kubikora. So ibi rero bigusaba cyane kugira icyizere kiri ku rwego rwo hejuru iyo wihaye kuvuga uti ngiye gukundana n'umuntu uri hanze. Ikintu cya kane ahangaha ni kihe? Ugomba kugira imyumvire mu by'ukuri iri clear. Ahangaha mbisubiremo, communication yanyu igomba kugenda ku rwego ruri hejuru cyane kandi rugumvikana. Urugero, niba urakaye koherereza emoji y'umuntu usa nkaho ababaye cyangwa yigunze, nyamara wibuke yuko umwe ari kure yawe, ntago muri hamwe kugira ngo arebe reaction cyangwa se arebe uburyo uburyo urimo uriyumvamo ako kanya. So aho kugira ngo ukoreshe communication isa nkaho ica amarenga, ni byiza ko communication yawe iba clear, ukamubwira uti wavuze iri jambo ryankomerekeje, ubutaha sinumva yuko byakongera kugaruka mu biganiro byacu. Aha rero ugomba kumenya uburyo uganiriza mugenzi wawe udaciye mu marenga, ahubwo ukavuga uko ubona ibintu kugira ngo bifashe uwo mubano wanyu gukomera kandi ibintu byanyu bigende neza. Ikintu cya gatanu ahangaha, ibi bintu ntago uzi igihe bizafata kugira ngo mubonane. So ibi bintu birakuvuna cyane kuko uricara ukibaza uti twatangiye mu bihumbi bibiri none tugeze mu bihumbi bibiri na makumyabiri, ese uyu muntu koko azaza bizagenda gute? Mu by'ukuri bisaba ikintu cyo kwihangana cyane. So bisaba yuko ibintu byose bijya bica mu buryo, bica mu mategeko. So
processes iba ari ndende ariko wowe ubizi wowe ushaka kuba watumije umukunzi wawe ndabizi ko ushaka kuba wagiye gushakisha information zitandukanye ni byiza ko wicara ukabimuganiriza uti bishobora kuba byafata amezi aya naye cyangwa se imyaka iyi iyo umaje gushakana n'umuntu byemewe mu mategeko bishobora kuba bifata umwaka n'igice cyangwa se imyaka ibiri bitewe nuko waba ufite green card cyangwa ufite nationalité so ibyo nabyo ni ibintu ugomba gushakiramo ubumenyi kugira ngo ubisangize uwo mukunzi wawe aho kugira ngo yicare ahangayitse avuga ati ese ibintu bizafata ryari ko numva yuko birambiranye so icyo ni ikindi icyo rero ni ikindi kintu nakubwira ko kivuna cyane iyo urimo urakundana n'umuntu uri hanze ikintu cyagatandatu uzahura n'abantu benshi cyane baguca intege iyo urimo urakundana n'umuntu uri hanze aho bakubwira bati ibi bintu urimo mu byukuri ntago bizaramba hari abasore benshi cyangwa se inkumi nyinshi ziri hano ziri gushaka yuko mushobora kubana ariko muri wowe uzi impamvu ki winjiye muri uwo mubano so iki rero ni kimwe mu bintu uzahura nabyo bikuvuna cyane abantu bazavuga amagambo menshi abantu bazaguteranya ariko iyo uzi icyo ushaka mu byukuri ibintu ubigendesha buhoro kandi ukima amatwi abantu bashobora kuba baguca intege cyangwa se bakubwira yuko ibintu bitazashoboka ikintu cya karindwi hano kivuna cyane iyo ukundana n'umuntu uri mu mahanga ni ikihe iyo ukundana n'umuntu uri mu mahanga mu byukuri ugomba kumenya yuko amasaha aratandukanye amasaha urugero ahangaha muri Amerika no mu Rwanda ndumva dutandukanyeho amasaha atandatu nabyo biterwa na state uherereyemo nshobora kuba ndi New York unda kabari muri Carolina du Nord unda kabari Washington amasaha natwe agenda atandukana so biterwa rero n'ahantu aherereye ushobora kuba mu byukuri uhamagaye umukunzi wawe ari saa mbiri za mu gitondo ugasanga saa mbiri za mu gitondo uri nko mu Rwanda ahangaha muri Amerika turi saa munani z'ijoro ukabona rero amasaha nayo azanyemo ikibazo gikomeye cyane ukumva birakuvunnye ukumva ntubonye umwanya uhagije wo kuganira n'umukunzi wawe ariko mu byukuri iyo uri mu rukundo nyarwo nta n'umunsi n'umwe umukunzi wawe azakuburira umwanya umwanya uraboneka muricara mukaganira ukamubwira uti iwacu iyo ari saa moya za kumanywa iwanyu ari saa moya z'ijoro so mukumvikana muti ninjya kuri break saa sita petetro uze kundindira kugira ngo tuganire uwo mwanya uraboneka ntihazagire ukubeshya yuko yabaye busy cyane iyo ukundana by'ukuri n'umuntu uri mu mahanga umwanya uraboneka aragerageza agashakisha umwanya kuri break ye mukaganira kandi ibintu bikagenda neza so icyo rero ni ikintu ugomba guteganya no kumenya yuko nutangira gukundana n'umuntu uri mu mahanga ushobora guhura n'ikintu nk'icyo ngicyo aho bakugira bamwe ati turi busy kubera ko amasaha agenda atandukana ikintu cya munane rero bisaba imbaraga nyinshi cyane ndetse n'ubwitange kugira ngo ukundane n'umuntu uri mu mahanga kubera yuko ahangaha bisaba yuko mu byukuri mukora cyane ugereranyije n'aba bantu baba bari face to face urugero ntago ubona uburyo umugera aho kugira ngo umuhumurize yagize ibibazo cyangwa se umenye ko ababaye mu byukuri umufate umuhobere umugire uti it's okay ibintu biragenda neza so ahangaha bisaba yuko mugumana in touch gatanu kuri gatanu urugero mu guhamagarana nabyo bitari bya buri munsi ariko ukamakinga sure yuko mu gihe wamuhamagaye mu byukuri mwimaze inyota mwaganiriye bihagije wumva yuko mwari mukumburanye naho kuba wahamagara kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru akenshi usanga yuko bigenda bisa nkaho muri gutakaza ikintu cya attraction hagati yanyu mwembi kuko ubona yuko ntago umwe abona umwanya wo kwisanzura cyangwa se wo kumva yuko ntahamagaye uyu munsi ndi busy mfite utuntu two gukora bikaba intambara kuri mugenzi we so ni byiza yuko bitaba ibintu bibaho buri munsi ahubwo mugasa nkaho
mutegerezanye urugero mukahamagarana uyu munsi mu kwa mbere mukagenda kuwa gatatu mukagenda kuwa gatanu mukagira schedule mbese muri makeya ariko bitari ibintu bya buri munsi ariko chat ntibure you know utiwiriwe gute umunsi wagenze gute ya ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi imbaraga mugomba gushyiramo ni nyinshi cyane kuko muba muri kure yundi so mukumva yuko mugomba kuhira urwo rukundo rwanyu umunsi ku wundi mushaka utuntu dushyashya cyane mugomba gushyira muri urwo rukundo kugira ngo rugende rukura you know utuntu twa romance utuntu dufite ikintu gishobora gutuma mukipingana in touch cyo ni kintu cyamunane ikintu cyakenda ahangaha nikihe ugenda ucika intege cyane iyo kundana n'umuntu uri mu mahanga ibi ngibi ni ibintu bisanzwe cyane buri muntu wese ashobora kuba yahura nabyo akenshi niyo wabukundana uri face to face akenshi iyo hagize ikiba hagati ya nyumwembi iyo urugero mutonganye cyangwa se hari gize umuntu byitambikamo ako kanya udatekereje ukumva wafata umugambi wo kuvuga uti mbivuyemo the same no kubakundana bari hanze iki kintu kigenda kigaragara cyane ugasanga niba mwatonganye mumaze iminsi ibiri itatu cyangwa ine mutavugana kuko mwarakaraniranye usanga rero wumva uti ibi bintu mbivuyemo ukabona kenshi abenshi batsindwa kuri uwo munota wa nyuma ukabona fashe decision mu byukuri itari igombye kuba ariko wakagombye kwitonda gatoya ukarindira kubera yuko iyo umaje kurakara burya akenshi ushobora gufata decision zitari nzima ariko iyo utuje ndetse niyo mwatonganye ukamuha umwanya iminsi ibiri cyangwa itatu akabanza agatuza ndetse na ugatuza ubwawe ukabona ukagaruka so iyo rero wabonye yuko icyo kintu cyabaye hagati yanyu mwembi ni byiza yuko mutuza mugahana umwanya gatoya kugira ngo urebe ko uburakari bugabanyuka icyo ni ikintu rero cyakenda gishobora kuba cyagaragara cyane mu gihe urimo urakundana n'umuntu uri mu mahanga ikintu cya cumi ari cyo cyiza cyane kurusha ibindi byose anyway nizere ko ntagukanze nguhereza ibyo bintu hafi byose icyenda maje kuvuga bisa nkaho biguhahamura mu byukuri iki kintu cya cumi kiraje kivaneho ibi bintu byose utekereza uti ese kubera iki nahisemo uyu muntu uri mu mahanga kubera ikindi gukundana nawe iki ni ikintu kizahora kikugaruka mu mutwe niwe muntu wabonye ko ari unique nta muntu usa nawe nta muntu guha urukundo nkuko aruguhereza nta utabana atakojejenyeho amahembe na mugenzi we so ibi bintu rero ntibiguce intege ahubwo aba ari byo bikubaka uvuga uti kuba naratangiye urugendo ntago rushobora gusoreza ahangaha bimazemo se imyaka ibiri mbimazemo se amezi umunane cyangwa se ukwezi kumwe ntucike intege ahubwo utekereze uti kuki natangiye ibi bintu kuki nshobora gucika intege kandi ntari nagera ku ntego yanjye nibyo bintu icumi rero nari ngiye kukubwira ibintu bishobora kuba byakuvuna cyane mu gihe ugitangira gukundana n'umuntu uri mu mahanga niba ubona ibi bintu koko bibaho kandi ukundana n'umuntu uri mu mahanga aho hasi muri comment ubimbyire nawe niba uri mu mahanga gerageza udusangize ibitekerezo byawe aho ngaho uburyo ubona gukundana n'umuntu uri kure yawe uburyo bikugora cyangwa se uburyo bigushimisha ubidusangiza aho ngaho naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.